Tubahaye ikaze mwebwe mwese bakunzi ba Hirwa TV, twongeye kubasuhuza muri kano kanya. Turabashimira ku buryo tufatanya mu ivugabutumwa ryacu, mu buhamya, abadukurikira mwese turabashimira muri kano kanya. Tubahaye ikaze rero muri kano kanya, turagira ngo twakire nk'uko bisanzwe, tubazanira abashyitsi. Twakire Oliva, umutumirwa wacu. Oliva, amakuru? Amakuru yanjye ni meza. Nitwa Nyirandayambaje Oliva, mvuka mu karere ka Rutsiro mu murenge wa Mushubati, mu ntara y'Uburengerazuba. Ikaze cyane. Yego. Ndagira ngo rero mbere yuko tuza gukomeza ni utugezaho buhamya imirimo Imana yagukoreye, ndagira ngo tubanze dufata akanya tuguhaye ikaze kuri Hirwa TV. Ubumve wisanze, abantu bakunda ubuhamya, abantu badukurikirana bakunda ibiganiro tubagezaho. Ndagira ngo rero dutangire dusenga kugira ngo ukomeze utugezaho ubutumwa Imana iguhaye. Ndagira ngo uzamure ijwi usenge muri kano kanya mu izina rya Yesu. Yego, murakoze kumpa ikaze. Reka dusenga. Mana Data twese uri mu ijuru, ndagushimye kuri Imana nziza, ndagushimye kuri umukozi w'umuhanga kandi ukaba Data wa twese. Izina ryawe nirihabwa icyubahiro. Uri Imana nziza kandi uri Imana y'amahoro, uri Data wa twese. Ndakubashye cyane Mwami Imana, kandi n'abakumva nabo bakubahe kuko uri uwo kubahwa. Uri Imana yo gushyirwa hejuru, uri Imana y'amahoro. Mu murimo ngiye gukora cyangwa mu buhamya ngiye gutanga, Uwiteka unjye imbere kuko ari wowe ushobora byose kandi ari wowe rurema wa byose. Urakoze kuri Imana ishobora byose, niwe mbisabye nizeye, amen. Imana ishimwe. Ndagira ngo Oliva, twari turi kuguha ikaze, utubwiye ko uturuka Rutsiro. Yego. Yego. None ubu turi i Kigali. Yego. Harimo urugendo runini bukubiye mu buhamya bwawe. Ndagira ngo utubwire ubuzima bwawe, se uri hano gute? Ubuzima bwanjye kuva uri Rutsiro, ubundi iyo bavuze Oliva ni muntu ki? Oliva navukiye mu Rutsiro, ndaharererwa, nderwa n'ababyeyi. Ngize imyaka 9 ababyeyi banjye barapfa, nsigara ndi imfubyi. Ubwo rero mu bupfubyi bwanjye nabayeho mu buzima bubi, nderwa n'abantu bo hanze, cyane ko papa nari mfite nawe yari umukene, nta bushobozi yari afite bwo kundera. Nageze imyaka 11 ntangira kuba ikirara, ntangira kugendagenda, nza no gusaba akazi i Kigali, nyine ndahakora, mpakora ndi umwana. Ngera mu myaka 13 mpura n'umubyeyi. Uwo mubyeyi anjyana Uganda, naho mpamara imyaka 2. Ubwo imyaka 2 narayihamaze, angarura iwacu mu Rwanda, anyohereza iwacu ku Kibuye. Naho nyine nagiye ngumayo, ariko n'ubundi ubuzima buragomeza buba bubi nyine. Ndagomeza ndahaba ndihangana mu buzima bubi. Nagize imyaka 19 nsubira mu mujyi, njya kuba noneho i Gisenyi. Ubwo i Gisenyi narahabaye, ngeze mu myaka 20 ni ahantu nakoraga akazi ko mu rugo. Ubwo ka kazi ko mu rugo nakoraga, byabaye ngombwa yuko umuhungu waho nakoraga yanteye inda. Ubwo urumva ubuzima bwahise buhinduka, ubuzima bumbana bubi cyane. Aho nakoraga naho ntago nari ngishoboye kuba nkiri kuhakora, cyane ko nari ntwite. Nasubiye iwacu ndagenda ndahaba, mpabaho mu buzima bubi. Ntangira noneho kujya nikodeshereza, gufata inzu. Ntago nari mbashije gukodesha, ariko mu ntara haboneka inzu z'ubuntu. Nafashe inzu y'ubuntu nyibamo, maze kuyibamo nyirereramo wa mwana. N'ubundi byanshutse ntago byigeze bihagarara. N'ubundi umwana naramureza, ageze hejuru gake ntangira kubona noneho abasore bambwira ko tugomba kubana. Ndavuga nti naba nshubijwe, wenda ubu buzima naba mbutorotse. Abasore banyereka ko bankunda nyine, umusore anyereka ko ankunda. Arangije muri cya gihe nakabanye nawe antera iyindi nda. Ubwo mba ngize indi nda. Hoya, uwa mbere yari uw'Igisenyi,
wa kabiri nyine ubwo urumva yari uwo mu Rutsiro iwacu. Ubwo ngubwo yanteye inda, amaze kuntera inda n'ubundi mbyara umwana wa kabiri, usanga wa wundi wa mbere nkiba muri rya cumbi, nkiba muri bwa buzima bubi. Urumva narerewe nakuze nibera i Kigali, nkora akazi ko mu rugo, ubuzima bwo guhinga sinari mbuzi, ubuzima bukarishye sinari mbuzi. Ubwo natangiye kubaho nabi, ntangira gusa n'ubaye mayibobo, noneho kandi mbana mayibobo n'abana. Ubwo urumva ko ubuzima bwari bugize impinduka nini cyane, mbaho nabi, naracumbikaga, ababyeyi banjye ntago bariho, abana narabareze babiri, maze kubarera mu gihe cyo bagakuze ngo bigire hejuru. Ubwo n'ubundi uwa kabiri yari amaze kugira imyaka 3, undi nawe yari amaze kugira imyaka 5. Haza undi musore noneho arambwira ati umva reka noneho ngewe twibanire ngutunge. Ndavuga ntumva bwa buzima noneho nshobora kuba naba ngiye kubucika nkabuvamo. Ubwo n'uwa gatatu sina wa wundi twabyaranye umwana wa kabiri. Ndavuga ni bwa buzima nshobora kuba ngiye kubuvamo. Numva noneho ko ubuzima bugiye guhinduka, ambwira kuna nkunda, hanyereka kwa nkunda, atangira kujya mutuntu twiza, atangira kwita ku mwana, kuri abo bana nari mfite. Ndavuga nuko biri kose we tubanye yamfasha, akamfasha mu buzima buri aha hanze, akajya ngurira n'ibyo kwambara cyangwa se akananyubakira n'ubundi nkava mu icumbi. Ariko siko byagenze, uko nabitekerezaga ntabwo ariko byampiriye, ahubwo nawe byarangiye anteye indi nda, abana babaye 3. Ubwo urumva abana 3, kurera abana 3 base ntibahuje, ubuzima ni bubi, byambanye ibibazo birebire, bimbana nk'ikosi. Ariko mbura uko mbyifatamo, ndatangira mba mayibobo, abana nabo baba ba mayibobo. Ubwo urumva umukuru yaramaze kwigira hejuru, yaramaze kugera mu myaka 8, n'abakurikiye urumva nabo bari batangiye gukura. Ubuzima burambana bubi, nifuza ahantu najya ndahabura. Mbona ba nyirinzu nabo bari kujya bansohora bakanta hanze ngo nimbarekera amazu yabo. Ndangije nigira inama, ndavuga nti reka nshakishe kuntu narunda akazu. We umubyawe atari n'umugabo ugufashije? Nta muntu wari umfashije, kuko n'ubundi uwo mugabo wa gatatu yaramaje kugenda cyangwa mwari mukiri kumwe? Ntago twigeze tubana, n'ubundi nawe yanteye inda nkuko nababandi banteye inda, bakagutera inda bakati bagenda, nawe arangije aragenda. Ubwo namaze kubona agiye rero, mbona ubuzima bumbanye bubi. Ndavuga ntiwashaka uburyo nakwishakira akazu ko kubamo, nkabona n'aho abo bana baba. Narundarunze akazu, nkarundarunda nta bushobozi mfite, ariko ngira amahirwe bampa akazi muri VUP, ndahakora. Ya mafaranga bampaye niyo narundarunzemo ako kazu. Ubwo nariyemezaga byaba ngombwa no kurya nkabihagarika, ariko nkavuga ni noneho nzapfe no kubaka nakangana na wese, mbona aho nerekerana aba bana. Ubwo n'ubundi ntago byarangiriye aho, nta nubwo byaciriye aho, ibyanshukaga n'ubundi byari binkanuriye amaso. N'ubundi abagabo ntago bitaye kuri ubwo buzima mfite, cyangwa ngo bite ku bana mfite, kuko n'ubundi nawe warazereraga. Nari nk'inzererezi, mbese nari nk'amayibobo kubera ubuzima nyine. Yo wabyaye ukabyara umwana wa mbere nta babyeyi, babona icyuho, ukabyara wa kabiri, noneho bamwe bakwita n'indaya, utaranashoboye ngo ubeyo nabura usambane witwa indaya nk'abandi bose, bajye baguha n'ayo mafaranga. Ubwo nahise mpindura ubuzima nyine, mba mayibobo, n'utwana natwo tubutuma mayibobo. Nigira umugambi wo kuvuga ngo nubake rero ako kazu. Ubwo ako kazu ukuntu nakubatse, ayo mafaranga VUP yampaye, nabumbishijemo amatafari. Ndangije kubumbishamo amatafari, ndangije ndakarundarunda, ndundarunda akazu k'icyumba kimwe na saro. Maze kukarundarunda ntago byarangiriye aho, noneho haje umuntu abona ko nakubatse, abona ko nagahagaritse, batangiye kuba umuntu ukomeye. Ubwo batangira kongera kunkunda, noneho ntangira kuba umuntu.
ariko byabaye ngombwa ko kugasakara n'ubundi mbuze isakaro, mbona umugira neza aramfasha aransakarira ka kazu nari narundarunze. Ubwo yamaze kunsakarira ka kazu nari narundarunze, n'ubundi mbona haje undi muntu umwe arambwira tumva nshaka ko iyi nzu tuyibanamo. Ubwo ni uwa kane. Noneho ngewe tuzasezerana n'aba bana bawe nzabiyandikishaho, cyane ko muri bose nta n'umwe wari wanditse mu irangamimerere. Ndavuga nti ubu noneho kabisa nanjye noneho ubuzima burahindutse, kuva mfite inzu nkaba mfite n'ahantu ntaha, ntabwo azansohora mu nzu yanjye kandi nta n'ubwo azanyanga, kandi noneho narubatse. Noneho hambwiye ko tugiye no gusezerana, umva narishimye rwose, numva ndanezerewe. Ntangira no kubibwira inshuti zanjye, mbabwira ko noneho mbonye umugabo tugiye gusezerana, mbabwira ko noneho mbonye inshuti nyitayeho. Nawe yaraje tumaranye nk'iminsi 3 aba nteye inda ya 4. Amaze kuntera inda ya 4, ubwo ntago yongeye kumvugisha, yahisana. Mbona noneho n'abantu baranyanze, mbona n'imiryango iranyanze, mbona n'abari inshuti zanjye bamvuyeho, mbona noneho nanjye biranyangiye burundu, mbona nta kintu ngifite cyo gukora. Numva ntaye umutwe, numva noneho mbaye mayibobo na bwa buzima narindimo, noneho numva burahindutse cyane, numva mbuze ukuntu mbigenza. Ubwo ndagira ngo turi kuvuga imbaraga z'Imana, turi kuvuga ubuzima wanyuzemo n'ubuhamya, ariko buganisha aho ubu ngubu uri, aho ngaho uri kutubwira wari wataramenya Imana, wari ukiri mu buzima bugoye. Ndagira ngo mbwira abantu ko aka kanya tuvugana warakijijwe, wamenye Imana. Urumva rero harimo ibintu byinshi. Uwo mugabo ndashaka kukubaza ikibazo kimwe. Uwo mugabo nawe abaragiye agenda, ariko muri icyo gihe bimeze bite? Urumva rumaje kugira ibyiringiro, warumaje kubona ko ibintu byakunda. Noneho ubundi wumvaga biterwa n'iki kugira ngo bose bagende? Ubundi ngewe kubera no mu butamenya narindimo cyane, ko niyo Mana ntari inyizi bavuga cyangwa bavugaga, nta gaciro nabihaga kanini. Naragomezaga nkigumira muri bwa bugoryi bwanjye, nicyo cyatumaga n'undi wese uje aza kanshuka, nkumva nta gaciro ndi kubiha. Ariko igihe cyarageze mbona ubuzima buranshanze, maze kubona ko abantu bose banyanze bamvuyeho, maze kubona ko n'abari inshuti zanjye banyanze, mbonye ko na wa mugabo nsiza ntaye, ndavuga ni kabisa aha hantu noneho nanjye igisigaye ni uko hasarira. Nahise mfata abana uko ari bane hatavuyemo n'umwe. Na ka kazu nari nararundarunze naragafunze, maze kugafunga ndigendera. N'abana ndabategana kuko numvaga yuko Kigali nari narayigezemo, nari narayibonye, nari narabonye ko habamo za mayibobo, narabonye za mayibobo zibaho. Ndavuga ni n'ubundi ndagiye njyanye abana banjye Kigali, wenda nibabera mayibobo Kigali bizaruta ko babera mayibobo mu cyaro. Nahise mbazana mbagejeje Kigali, n'ubundi koko babaye mayibobo. Nta mafaranga nari mfite, ninjiye muri Kigali mfite ibiceri, nari mfite amafaranga 1300, niyo nakandagiranye muri Kigali. Bya 1300 nahise ngifata, banyereka ahantu barangura ibisheke. Nkigera muri Kigali ahantu bita free zone 15, ndangura bya bisheke. Maze kurangura bya bisheke ndabicuruza, maze kubicuruza nabicuruje nk'iminsi nk'ine n'ababana. Ubwo bari bateragirana nyine ari twa mayibobo. Ubwo nahise ncuruza bya bisheke, mbonaho udufaranga, ndagenda nkodesha inzu. Ko nabaga Kimironko aho bita mu Izindiro. Nati kodesheje inzu, noneho ndavuga ni kuva ngeze Kigali nabura biraruta
tuzabera amayibobo i Kigali n'abana banjye bazabera amayibobo i Kigali biruta mu ntara bazajya bagenda batoragure n'ibyo abandi bashigaje nanjye nanagenda nkabitoragura cyangwa n'ushoboye kwirwanaho akirwanaho akaniba ariko bakabaho ubwo nagomeje kuba muri ubwo buzima ariko ntago nabutinzemo cyane ko nahise mvuga nti n'ubundi buzima bw'ubumayibobo burananiye n'i Kigali kuba amayibobo birananiye biranshanze none nkora iki ndasubira se mu cyaro noneho ndahinguka hehe nta hantu nahingukira nta n'uwanyumva noneho numva nabyo binteye ikibazo ariko ndangije ndavuga ntahari nuko nakoze ibyaha byinshi urabyibwira mu mutima wawe ndabyibwira ndavana hari nuko nakoze ibyaha byinshi wagenda nkihamba no ku Mana yo wenda ninanyanga nta ukubwirije nta wabimbwirije naravuze nti wenda Imana yo ninyanga izanampamba ndavana ngiye gusenga ibisibyo mbona koko ubuzima buranshanze ndagenda njya ahantu basenga ndasenga hari nka 2000 na kangahe hari nka 2019 2019 ubwo nibwo nahise ngenda njya gusenga ngiye gusenga ndavuga ntahari kuva ngiye gusenga nkaba ngiye kumenya Imana hari impinduka izaba cyangwa se nitanagira n'ikimfasha nishaka izananyica ariko ntishwe n'ubumayibobo bwanjye bwo hanze nagezeyo ndihana maze kwihana nkumva ngo Imana igira neza ndavuga ntibura kuva nihannye ni amena nanjye Imana igiye kungira neza nk'uko ugirira neza abandi bose ariko siko byampiriye burya sinako byagenze ntago nkuciye mu ijambo ndagira ngo nkubaze uru rugendo ni rurerure rurimo ibintu byinshi kandi nakubwira ngo komera Imana iriho kandi iracyakora kandi ndabizi ko wayibonye naho ngaho ugeze urumva ko imbaraga z'Imana zirimo ni urugendo rukomeye kuva mu Rutsiro ukajya Gisenyi ukagaruka ugasubira mu rugo ukabyara umwana wa mbere ukabyara wa kabiri ku bagabo batandukanye ukisanga Kigali ugafata umwanzuro wo gukizwa n'imbaraga z'Imana ndagira ngo utubwire ubu ngubu aho umenyeye Imana kuva uyimenye n'aha ngaho ugeze turi kuvugana hari impinduka zigeze zibaho z'uko wari umeze mbere utaramenya Imana impinduka zarabonetse nashoboraga kuba nabona umwenda nasambanye cyangwa se nagize n'uwo mbeshya ariko byahise bihinduka gusambana ndabireka no kugira uwo mbeshya ndabireka bitewe nuko nari maze kwihana ntangira inzira yo gukizwa ariko nubwo nayitangiye nahuriyemo n'intambara nyinshi byagezeho ya myenda n'ubundi nari mfite inshiriraho sigariraho n'abana banjye nabo utwenda bari bafite twabashizeho basigariraho bajya baba bamayibobo neza bakagenda babunuje nta kwambara noneho nibwo ninjiye mu nzara neza ariko nubwo nayinjiyemo numvaga mfite ibyiringiro nkavuga nti inzara nagiriye mu byaha biruta yuko najya ku Mana kuko nararyamaga ngasinzira nubwo nabaga ntariye ariko numvaga mfite amahoro mu mutima kandi nkumva ya Mana bambwira nkumva ko ahari zandengera narasenze nsengana inzara nyinshi nsenga nambaye nkajya ngenda nambaye inkweto z'amanyurane zidasa nari mfite umwana ugeze mu myaka 14 nawe nuko nawe yagendaga yambaye inkweto z'amanyurane cyane ko hari n'igihe yambwiraga ati mama ubu koko nzajya mva hano ngende akagira n'isoni zo kuva mu rugo bitewe n'ukuntu yambaye bitewe n'ukuntu yambaye inkweto z'amanyurane bitewe n'ubuzima arimo ariko nkamubwira nihangane Imana nsenga izaturengera ntabwo izaduterana izaturengera
nasenganye inzara nyinshi, nsengana imibabaro, nkabwirirwa nkaburara, nkabura icyo kurya cyakoze cy'Imana ikandinda, abo mbera mu nzu ntibabashe kunsohora. Ariko najyaga gusaba akazi, burya uri ku ishuri nta n'uguha akazi. Najyaga gusaba akazi, naho ngiye kugasaba bakakanyima. Najya gusaba ikiyede bakakinyima, kuko ryari ishuri ryanjye. Najya gusaba akazi ko guhinga, nako bakakanyima, kuko ryari ishuri ryanjye. Ariko ndihangana namba ku Mana. Ndavuga ntaho gupfira mu byaha, nzapfa nkijijwe. Nta n'ikintu kizansubiza inyuma. Ndagira ngo duse nk'abaza gucumbika, kuko iki gice kindi ndashaka ko noneho umaje kumenya Imana, ni urumva urugendo rwa mbere rwari rurimo ibintu bikomeye cyane, rwari rurimo amakuba menshi. Utaramenya Imana, aho uyimenyeye uri kutubwira ko atari ko bikimeze. Amakuba nubwo watangiye byanga, ariko ubu ngubu uri mu mashimwe, uri kuvuga imbaraga z'Imana. Ndagira ngo uzongere ugaruke, turabigusabye, kuri Hirwa TV, kuko abakunzi ba Hirwa TV bakunda ubuhamya. Noneho warutangiye kutunosheraho, ariko utubwira amashimwe noneho yaho, yuko nubwo byatangiye ari bibi, utaramenya Imana, watangira no kumenya Imana, hagatangira kuzamo izindi ntambara, ariko utubwira ko nubwo byari bimeze gutya ariko wari warizeye. Noneho ubasha kwihangana, nturye kuko wasambanye, nturye kuko wabeshye, noneho ukanihangana, ukagira ikintu cyo kwihangana. Nyuma ubu ngubu ukaba ufite amashimwe y'ibyo Imana yagukoreye. Ndagira ngo tugane ku musozo, ariko tubararikira ikindi kiganiro kirimo noneho ubuzima bwawe, urugendo rwawe rwo kuva umenye Yesu, nk'aho twari tugeze no kugeza dushoje. Kandi ndabizi neza ko hirya y'ibyo Imana yakoze izakomeza no gukora ibindi. Sibyo mama wacu? Yego, murakoze. Ndagira ngo dusoze, nimba hari icyo wabwira abantu bakiri mu buzima nk'ubwo wari urimo muri kano kanya. Uri mu mashimwe, uri mu mashimwe, wakubona yahita abona ko hari ikintu cyahindutse. Ubu wamubwira iki tugana ku musozo, umuntu ukiri iyo hirya? Murakoze. Umuntu ukiri iyo hirya mu byaha, namwibutsa ko nta cyiza nigeze mbonaho na gito, ahubwo nahuriyeyo n'intambara n'ibibazo, kubyara buri munsi, kubyara abana badahuje, mbese ibyo byose nta cyiza nigeze mbibonamo habe na gito. Nta n'uwo nashishikariza kugumayo, kuko n'ubundi ntabwo naryamaga ngo nsinzire. Iyo naryamaga ngasinzira saa 8, iyo nakangukaga ntabwo nongeraga gusinzira. N'ubundi nararaga ndeba bukankeraho kubera ibibazo. Ariko maze gukizwa, maze kuvayo, natangiye kuryama ngasinzira. Iyo nabaga naburaye nta kibazo numvaga mfite. Iyo nabaga nabwiriwe nta kibazo numvaga mfite. Cyane ko n'Imana yangiriye neza, n'abana banjye ntabwo inzara yigeze ibariza ngo barire kuko batariye. Baracecekaga, bakagenda nyine bakazerera mu baturanyi. Abaturanyi Imana ikabakoresha bakabagaburira. Burya Imana nubwo yagukaranga ariko ishyiramo imiyaga. Ariko iyo uri hanze nta n'uwagushyiramo imiyaga. Satani nta miyaga yagushyiriramo, nubwo yagukubita ntabwo yaguhuhira. Ariko Imana yo ishyiramo imiyaga ikaguhuhira. Urumva abana baragendaga bakarya, abaturanyi bakabaha ibyo kurya bakarya. Nubwo nta myambaro bari bafite, ariko ntabwo abaturanyi bamimaga ibiryo. N'ibyagaze barabibahaga bakabirya. Ariko babibonye. Kubera kumenya Imana. N'ibyo bagiye kumena barabibahaga bakabirya. Nabwo nkumva nshimye Imana. Nashimaga Imana, yabo nabonaga abana banjye bataje ngo bandireho. Bakunzi ba Hirwa TV, turi kuvuga iki kintu ko hirya y'ubuzima hari abantu baba bakiri mu buzima nk'ubwo Oliver yararimo, bafite ibibazo bumva ko ibintu byarangiye, abantu ntacyo babamariye, isi yabahindutse. Ariko nk'uko abivuze, ubuzima bwo mu Mana ibintu byose birakora.
ari kuvuga ko yabonye amashimwe. Ndagira ngo dusoze ahangaha, dusoreze ahangaha iki gice, tubararikira igice kizakurikiraho, noneho atubwira inzira yo kwakira Yesu neza, abive imuzi, abisobanure uburyo yamenye Imana, akabanza guhura n'intambara, ariko ubu ngaho akatangiye kubona amashimwe, akaba afite inyungu. Namwe mu magambo ari kuvuga muri kumvamo ikintu cy'amashimwe. Turabashimiye mwebwe mwabanye natwe, tubabwira ngo yewe uri mu bibazo, izera Imana. Nawe utarakira Yesu, mwongere umwizere, Imana irahari kugira ngo ikore ibiruta ibyo wibwira n'ibyo utekereza, nk'uko imbaraga zayo zikorera mu bera. Ikaze rero, turabashimiye, tubahaye ikaze mu kiganiro gikurikiyeho tuzabagezaho nawe none atubwira ubuzima bwe bw'ejo, bw'uko yamenye Imana, n'ubu ngubu akaba akiza Imana. Imana ibahe umugisha mu izina rya Yesu. Ndagira ngo noneho utange nimero zawe za telefone, udubwire nimero yawe telefone, abagukenera bagusangaho. Harimo abantu bashaka ko ubahumuriza, wababwira ikindi kintu, tubwire nimero ya telefone. Nomero yanjye ya telefone ni 078 35 10 4 35. Iyo niyo nomero yanjye ya telefone. Murakoze. Urakoze cyane kandi Imana iguhe umugisha.